akaba ariyo mpamvu muri hano kugira ngo musobanurirwe ubutumwa bw'urubyiruko bagenzi banyu, ubutumwa bw'abana, harimo bamwe mungana, harimo bamwe muruta, harimo ababaruta, kugira ngo basobanurire ubutumwa bageneye urubyiruko muri gahunda yo kugira ngo dutangire twizeze igihugu ko turi u Rwanda rw'ejo. Urabyemera ko turi u Rwanda rw'ejo? National Art Exhibition Tour ni imurika bihangano ry'ibihangano by'urubyiruko byabonetse muri gahunda yagenewe urubyiruko mu rwego rwo kwibuka ku nshuro ya 20. Ibihangano muri kubona hano ni ibihangano by'urubyiruko rutandukanye rwo mu Rwanda, aho Aegis Trust Rwanda ifatanyije na CNRG bateguye amarushanwa mu bigo by'amashuri ya secondaire, abana barushanwa mu byerekeranye no gushushanya no guhimba imivugo bakurikije insanganyamatsiko yo kwibuka ku nshuro ya 20. Hari ikindi gikorwa twateguye duhuriza hamwe urubyiruko nyuma yo kubaha amahugurwa ku byerekeranye no gushushanya, buri muntu wari uhari akora igihangano cye cy'amahoro yageneye u Rwanda muri rusange. Umuvugo wanjye muri make, natangiye mvuga uburyo Abanyarwanda twatangiye turi abana beza, tubana nta kibazo, duhahirana, dusabirana, ariko nyuma haza kuza kidobya. Nyuma yaho nza kwerekana noneho aho tugeze ubu ngubu n'icyabiteye. Aha ikintu nashatse gusobanura nkora ino tableau ni amahoro. Ino urabona ikirere, izuba n'inyoni. Ahantu hari amahoro ubundi inyoni ziba zigenda neza, ubona ko ari ahantu h'amahoro. N'imisozi n'izuba rirasa neza, muri make ikirere cyiza kigaragaza amahoro. Ikintu nashaka kugaragaza, nashakaga kwerekana uruhare ubuyobozi bwariho mbere rwagize mu bikorwa bya Jenoside. Nshaka no kugaragaza imbaraga z'urubyiruko zakoresheje zisenya igihugu cyacu aho kugira ngo zubake igihugu cyacu. Narangije nerekana aho u Rwanda rugeze ubu ngubu. Igihangano cyanjye icyo nacyo cyashaka gusobanura, mwabonye ko harimo agaseke, izuba n'abantu n'amazu, ariko muri makeya icyo nashaka gutambutsa kwari ukugira ngo mbashake kubereka yuko ari amahoro muri make dushaka mu rubyiruko muri bagenzi bacu. Ibi bihangano twabimuritse mu turere 10 tw'u Rwanda, aho twajyaga mu turere tubiri twa buri ntara zigize igihugu cy'u Rwanda. Byatwaye igihe cy'amezi 2, ukwezi kwa 7 n'ukwezi kwa 8. Abantu babyakiriye neza bitewe n'uburyo mu turere 10 twagiyemo imurika bihangano ryabashije gusurwa n'abantu barenga 34,000. Barabyishimiye bitewe n'uko bagiye babona urubyiruko rw'iwabo ari rwo rubasobanurira gahunda, babaha ubutumwa bw'uburyo bakemura ibibazo byo muri sosiyete yabo. Iri murika ry'ibihangano ryakozwe n'abanyeshuri, abana b'u Rwanda, urubyiruko rw'u Rwanda, riratanga amasomo meza. Icya mbere nkuyemo ni uko bazirikana amateka y'igihugu cyacu, ariko bagashaka kuyakuramo ibyiza, ibibi bakabihinduramo ibyiza, ku buryo twizera ko mu gihe kizaza u Rwanda ruzaba rumeze neza, aho bo bazaba ari bakuru bafite bayobora, ari ababyeyi, ari abantu bayobora ingo. Kuko uroye ibishushanyo bakoze, ibihangano byabo birashimishije rwose, birakora ku mutima w'umunyarwandakazi nkanjye. Uko nabibonye biragaragaza isura y'ahambere n'iy'ubu, aho u Rwanda rwa kera uko rwari rumeze, uko rumeze ubu ngubu. Icyo nungutse byinshi cyane, kuko ntabwo nari nsobanukiwe uko Jenoside yabaye mu Rwanda, ariko nabashije kubisobanukirwa, kandi nungutse byinshi, kandi na bagenzi banjye babyungutse. Mere numurika amashusho nigiyemo gukundana ntitaye ku moko, numva yuko twese turi Abanyarwanda.
bihangano ryahaye amahirwe urubyiruko rutandukanye yo gutanga ubutumwa bwabo bukagera ku banyarwanda benshi muri rusange kandi turizera ko abantu bitabiriye rino murika bihangano bazajya mu miryango yabo bakaganira n'abaturanyi nabo babana uburyo n'uruhare rwabo mu kuzana mu mahoro aho batuye ubutumwa naha abagenzi banjye bataba babashije gushyika ngaha nuko nkuko twabyitegereje kandi babitubwiye u Rwanda rwaciye mu bihe bitandukanye rimwe na rimwe rubura amahoro bitewe cyane cyane n'uruhare rwacu nk'urubyiruko ngiye ubutumwa nabaha nuko nabo bazagira amatsiko yo kuza kureba ibyo batweretse kuko harimo ibintu byiza cyane umuntu areba abona aho igihugu kigeze ubu ngubu n'icurabunindi cyarimo ubutumwa naho abantu nuko dukwiye guhanga amaso urubyiruko rwacu dufite urubyiruko rwiza dufite abana beza abana bareba heza hejuru y'igihugu cyacu abantu babana nyine batuje bagabirana amahoro kugiti cyanye nk'umurezi n'ubusabane kuri bose n'ubwisanzure umuntu akibona mu bundi ngiye ukuntu navuga amahoro igihe hariho ubumwe mu gihugu ari nta bibazo birimo nta conflict nta makimbirana hari umuntu arya akaryama agasinzira agakora business yiwe akajya ku kazi mbese ari nta kibazo kiri hagati mu bantu ndetse no mu mitima